nyagasani Yesu nabane namwe amagambo yo mwivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Matayo muri icyo gihe Yesu aravuga ati nimungane mwese barushye n'abaremerewe nge nzabaruhura nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshya muzamererwa neza mu mitima yanyu koko rero umutwaro wanjye uroroshye n'ibyo mbakorera ntibiremereye iyo ni ivanjiri ntagatifu bakiso bavandimwe tusangiye ukwemera Yesu Kristo akuzwe Kristo Yesu akuzwe y'amateka yacu amateka yo gucungurwa kwacu amateka y'abakurambere bacu mu kwemera duhereye kuri Aburahamu ayo mateka arakomeza nagiye mbabwira ko ari amateka ari matagatifu ndetse n'amateka yawe amateka yanjye ko ari matagatifu kuko turi hamwe n'Imana tugendana hamwe n'Imana tugendana n'Uhoraho nicyo gitagatifuza amateka yacu amateka rero uko twayatangiye tuyatangirana n'umukurambere Aburahamu ryasezerano aho Uhoraho yamwemereye ko azamuha urubyaro ko azamuha igihugu ko azamugira umugisha iryo sezerano rikubiyemo ingingo eshatu iryo gikomeza uhoraho rero yakomeje kwiyoborera umuryango we ubu tugeze mu Misiri tumaze igihe turi mu Misiri aho Yakobo yari yaraje n'urubyaro rwe baroroka baragwira mu kibaya cya Goshen bari baratekanye batunze barahiriwe noneho haza umwami utaramenye Yosefu farao utaramenye Yosefu n'ubwinshi bwabo murabona ko batangiye kugwira ko twibazaga igihe bazagwirira se niba aravuze ko umuryango wa Aburahamu uzagwira nk'inyenyeri zo mu kirere cyangwa se umusenyi wo ku nyanja ukibaza ati se ako kana kamwe ka Isaki gusa kazagwira ryari abo 12 gusa bazaba umuryango ryari bazaba ihanga ryari ubu noneho babaye koko umuryango uhamye utera n'abandi ishyari nubwo ishyari atari ikintu cyiza ariko bafite ishyari atse bari abantu ejo bashobora kudutegeka cyangwa se bakaba banatugirira nabi umva ko amateka yari yahindutse kuko Uhoraho ahora yibuka ibyo yasezeranyije abakurambere bacu ibyo yadusezeranyije twebwe amateka rero ya Musa ejo mu gisho nziza twumvise ukuntu Uhoraho yamuteguye akabanza akaba mu buzima bwiza cyane ubuzima bwiza kwa farao aho yahuye n'abari mu beza amafunguro meza ubuzima bwiza n'ukuntu noneho byahindutse Uhoraho nyine inshuti ze atukuntu azihindurira ubuzima kugira ngo zijye ku murongo nibwo agiye kuba umushumba kwa Yetro ubushumba ntabwo ari akazi gahambaye kwirirwa inyuma y'amatungo urumva ko yari yaciye bugufi biteye ubwoba ariko Uhoraho nta kindi yashaka kumutegura kugira ngo amutegure neza ejo azakore imirimo ye n'ubutumwa n'umuhamagaro we azawukore neza kuko urumva niba yari afite ubwo bumenyi yavanye kwa farao ubwo bwenge n'ibindi
n'imyitozo myinshi bakoraga imyitozo ya gisirikari indimi n'ibindi byinshi noneho akamenya no kuyobora amatungo murumva ko abantu ntago ari amatungo ariko iyo bagereranya bagati nzabaha abashumba bazabayobora noneho neza n'abayobozi bacu tubageranya nyine nawo n'ikigereranyo ntabwo turi intama turi abantu turabizi nabo ntago ari abashumba n'abategetsi turabizi ariko noneho kwita kuri uri yubabaye nk'ukuntu umushumba yita ku ntama irwaye guhekera iriya yabyaye kuko idafite imbaraga zo kwimuka niyo nyana idashoboye kuba ifite imbaraga zo kugenda noneho wowe ushyire ku bitugu nk'umushumba mwiza iyo batweretse umushumba mwiza batwereka nyine Yesu Kristo nyine wikoreye intama ze naho rero Uhoraho yateguraga Musa amutegura kugira ngo noneho azashobore kuyobora umuryango we umuryango wa Isiraheli nako byagenze Uhoraho yateguye Musa aramuteguza aho amubwira ati rwose genda tinyuka ugende ni wowe uzavana umuryango wanjye muri buriya bucakara bwo mu Misiri noneho ukazabajyana mu gihugu cy'isezerano atse nzabishoborana nge nzagenda ngera imbere ya Farawo mubwira iki umva ko yari yatindahaye yari yakennye njyewe n'amakosa nahakoze ndayazi navuye mpunze nzagenda mvuga iki nzamubwira ko iyo mana yitwa nde kuko icyo gihe nyine bari mu bigirwamana imana ari ya karere imana ifite izina noneho imana zigenda zinarushanwa n'imbaraga nzamubwira ko iyo mana yitwa izina ryayo ni iri niho rero Uhoraho ambwiye ati ngende Uhoraho nabyo harimo inyigisho ikomeye cyane njyewe ntabwo mwampa izina kuko amazina yose mwampa ntabwo nkwiye aravuga ko imana yacu ifite amazina 99 iby'ijana ntawurizi kuko ntabwo wowe ntabwo wasobanukirwa imana yacu kuko imana iraturenze kuko inzira zayo zirenze inzira zacu n'ibitekerezo byacu birenze ntaho byahura n'ibitekerezo by'imana noneho wowe ntabwo wagenda ngo imana ngo uyihe izina nkaho wayisobanukiwe cyangwa se wayimenye cyangwa se wowe wayihaye imipaka ati wowe uzababwire cyane cyane aho Uhoraho yigaragarije Musa ni muri cya gihuru cyashyaga ntigikongoke ati muzababwire ko njyewe nduhoraho njyewe nduriho kuko Isiraheli yakundaga no kunyega biriya bigirwamana ivuga ati bifite amatwi ariko ntibyumva bifite amaso ntibibona n'ubundi ntibinariho ariko twebwe Uhoraho ariho nduhoraho nduriho none ejo n'ejo bundi n'iteka ryose njyewe nduriho uzagutabara igihe cyose hari umuntu wadusekeje atubwira ko hari umuntu wiyemeraga mu bihe bya kera avuga ko we ngo ariho inshuro eshanu 5 fois je suis ariko ibyo yavugaga byose ibyo yiratanaga byose nta na kimwe agifite kuko yarapfuye kandi noneho nta n'igifite ishingiro kikiriho yirataga ko ari miliyarderi iyo miliyari nta yagifite yirataga ko ari umusirikare ukomeye iryo pete nta kirifite ibyo yiratanaga byose n'ubusa ubu nta nubwo wabivuga Uhoraho rero Uhoraho we ariho none ejo n'ejo bundi nadukize rero we woroshya kandi akabacisha bugufi akaba ashaka kugutabara ati nzanira umutwaro wawe ngufashe ngwino unkurikire ngwino nsange kuko twarihimbye dutangira igitambo cy'ukaristiya ngwino nsange njyewe ngenda kugira neza ngenda kuruhura nta muntu wabikubwira ubabaye
iyo tubabaye abantu bose baratwihunza abenshi baraduhunga ni Yesu Kristo niwe wenyine ukubwira ati mwe abarushye n'abaremerewe mwese mwese indistinctement nimuze ngiye ndabaruhura nimungane mwese abarushye n'abaremerewe nge nzabaruhura nge ndabaruhura uyu munsi nimikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshye muzamererwa neza mu mitima yanyu kuko rero umutwaro wanjye uroroshye nibyo mbakorera ntibiremereye